ibi byiza bakuriye BTN TV ikaze mu mwanya tubagezaho amakuru amakuru yacu rero akaba giye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Perezida Paul Kagame yambitse mugenzi we wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso umudari w'icyubahiro witwa agaciro mu karere ka Nyamasheke abageni basezeraniye mu bitaro bya Kibogora nyuma y'uko umukobwa akoze impanuka ari kumwe n'abari bamerekeje berekeza mu rusengero igahitana abantu babiri barimo na se hanze y'u Rwanda mu gihugu cy'u Burundi General Alain Guillaume Bunyoni wabaye minisitiri w'intebe mu Burundi yaburanye ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo mu kigo rw'ikirenga rw'u Burundi Namakuru mu gihe byozwaho nanjye Latifa bantegeye imfatanyije na Yves Iradukunda namakuru kandi musanga ku mbuga nkoranyambaga zacu Facebook na YouTube gusa akaba ari BTN TV Rwanda ikaze makuru mu buryo burambuye Perezida Paul Kagame yambitse mugenzi we wa Congo wa Brazzaville Denis Sassou Nguesso Nguesso uri mu Rwanda mu ruzinduko umudari w'icyubahiro witwa agaciro amushimira umuhate we mu guharanira iterambere rya Afurika Uyu mudari yamwambikiye mu gusangira wakwabaye ku munsi w'ejo aho Perezida yahaye ikaze Denis Sassou Nguesso ndetse anamushimira uburyo abanira neza u Rwanda Perezida Kagame yavuze ko impamvu y'urugendo ari ugushimangira ubushake buri hagati y'ibihugu mu gukorera hamwe hagamijwe kwiyubaka Perezida Paul Kagame kandi yamushimiye umuhate we mu kugarura amahoro n'umutekano muri Libya aho abikora nk'umuyobozi wa komite ya Afrika yunze ubumwe igamije kwiga ku bibazo bya Libya ati uyu mudari ushushanya ugushima kwacu ku kuba iteka ushyira Afrika imbere ibintu bituma gahunda z'u Rwanda nazo zitera imbere ku ruhande rwa guverinoma kandi y'u Rwanda abanyarwanda tugushimiye ibyo wowe wagezeho yavuze ko ibikorwa bye bigaragaza ko Afurika ishobora kwikemurira ibibazo byayo yagarutse kandi no ku muhate we mu gukemura ibibazo by'abanyafurika bambuka inyanja ya Mediterane bagiye gushaka ubuzima bushya ahandi Umudari w'icyubahiro agaciro uhabwa umuyobozi w'igihugu cyangwa uwa guverinoma umukuru w'umuryango mpuzamahanga cyangwa umuyobozi ku rwego rw'ikirenga waranzwe n'ibikorwa biteza imbere inyungu z'u Rwanda muri politike mu bukungu imibereho myiza y'abaturage haba mu Rwanda cyangwa se ku rwego mpuzamahanga mu bawuhawe harimo umunyamabanga mukuru wa ITU Holin Zawo yawambitswe na Perezida Paul Kagame muri Kamena umwaka ushize amushimira umusanzu we nk'umuyobozi w'uyu muryango mu kwimakaza ikoranabuhanga mu itumanaho ku isi Amakuru yacu tutakomerezaho abaturage batuye mu mudugudu w'umuvuga ngoma akagari ka Ruhinga umurenge wazaza batabaza nyuma y'uko hashize imyaka isaga itatu umugezi bubakiwe kufatanye n'umuterankunga paka upfuye bageze iki kibazo ku buyobozi ntibagire icyo babikoraho inkuru irambuye na Fulgence Mubashankwaye Gukora urugendo rurerure kandi nabwo bajya kuvoma amazi y'ikiyaga ni kimwe mu kibazo abaturage batuye umudugudu w'umuvuga ngoma mu kagari ka Ruhinga ho murenge wazaza mu karere ka Ngoma bakomeje kugaragaza ni nyuma y'uko hashize imyaka isaga itatu bahawe amazi kufatanye n'umushinga wa pakamu ari ku mugezi wabo ugapfuta amaze kabiri n'igihe iki kibazo bakigejeje ku buyobozi burimo n'umurenge ntibagira icyo bagikoraho aho kuri ubu aba baturage batuye mu ngenge n'amazi mabi bakomeje gukoresha ndetse n'umutekano w'abana mu gihe bagiye kuvoma ku kiyaga kuko baba bashobora kugwamo aho bahera basaba ko uyu mugezi wakorwa nabo bakavuma amazi meza nk'abandi ibibazo dufite dufite umugezi ariko ntituwuvoma tuye ariko ntabugira gikurikira nta muntu ukurikirana ikibazo cy'uwo mugezi turabivuga tukabibwira uwo bishinzwe nawe nta kintu adusubiza ubu twabuze amazi y'umugezi iyo tuyashatse tuza kuyavoma hano Ufite umwana ngo umuhe igari ntajye w'umukecuru sinava aha ngaha ngo manukane ipara mu kuvuga ngo manikuye hehe Kagarama niba tutagiye hano tujya Nyakariba harimo urugendo nta mazi dufite twebwe y'umugezi ngo nibura natwe tubone ayo mazi natwe mu mudugudu wacu natwe tubone ayo mazi natwe tuvome nk'abandi nicyo twifuza tuvoma ikiyaga tugakoresha ikiyaga twarabivuze tubibwira ushinzwe umugezi Damascene tubivuga hano
turamubwira ngo twe tutavoma nk'abandi twe ni ukubera uwo mugezi tuzaza tuwureba kugezana n'isaha ntukorwa mugezi yandova amaze imyaka itatu utavuye itatu rwose warapfuye ubu cyaranaturitse mu muhanda iyo amazi yaje birasandara mu muhanda abantu bo bakavumba ibyo biziba kubona amazi kugira ngo tuzabone amazi y'umugezi biratugoye utagiye ku ruzi ubwo umwana nk'igare akaza hano ariko kugira ngo agere hano ni urugendo runini turifuza twebwe ko mwatuvuganira bakadukorera umugezi nose ko ahandi hose imigezi ikora uwo wacu wazise iki twagiraga ngo mu kunganire nkamwe abanyamakuru nuko mwadukorera uvugije natwe tukabona amazi hafi kuko kubona amazi ni danje turinda gukoresha amagare cyangwa tugakora urundi rugendo nyine kugira ngo tuze kubona umugezi wa hano nyine uhita upariki isuka ugahita ujya kubanza kuzana amazi natwe wagiraga ngo nkawe umunyamakuru wadufasha ukatuvuganira byibura natwe tukibonamo mu maso mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu abaturage batakiye ubuyobozi ariko ntibugire icyo bukora ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Zaza Mbarushimana Ile de Force yavuze ko iki kibazo bakizi ngo gusa bakaba bakivugana n'umufatanyabikorwa w'ubatsi imigezi ngo abe yasana uyu wangiritse yizeza abaturage ko mu gihe cya vuba kiri bube cyakemutse iki kibazo turakizi kuko n'abaturage bakitugejejeho twaranakiganiriye turimo turakora rero ubuvugizi bw'amavomo adakora kugira ngo turebe dufatanyije n'iyi kampani itunga imiyoboro turebe ko n'abaturage bakongera kubona amazi ariko ikibazo bari bakitugejejeho cyo turakizi kariya vomo usibye ikibazo cyo kutagira amazi meza nyamara barubakiye umugezi wakangirika ntihutirwe gusanwa muri murenge wa Zaza hakaba hari abaturage bakomeje kugaragaza ko nta serivisi iboneye bahawe n'ubuyobozi nyuma yo kurandurirwa imyaka n'umushoramari aho kuri ubu babangamiwe n'ikibazo cyo kubura amafunguro kuko n'ibyo basezeranyijwe n'umushoramari abasaba ko byabanza bigakemurwa n'ubuyobozi Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Zaza mu karere ka Ngoma ho mu ntara y'Iburasirazuba amakuru atakomereze mu karere ka Nyarunguru aho mu murenge wa Muganza hari umwana w'imyaka 15 kuri ubu uri gusaba ubutabera nyuma yaho yafashwe ku ngufu n'umugabo baturanye akamutera inda nyamara yabigeza ku nzego ntihagire icyo zikora uyu mugabo yaje gutabwa muri yombi ariko aza kongera kurekurwa ari impamvu n'uyu mwana akomeje gusaba ubutabera kugira ngo abashe kuba yarenganurwa inkuru irambuye n'amahoro wa Samson Aha ni mu gasantere ka Mukamira bagenzi ni mu murenge wa Muganza mu karere ka Nyaruguru haravuga inkuru y'umugabo ukekwaho gutera inda umwana w'imyaka 15 yigaga ku kigo cy'amashuri abanza cya Muganza nyamara aza gutwita uyu mwana ageza naho yaje kumubyara ariko ngo uyu mwana ntiyigeze ahabwa ubutabera uyu mugabo ngo yaje gufatwa n'urwego rw'ubugenza cya RIB rukorera muri uyu murenge wa Muganza ariko ngo baza gutungurwa no kubona nyuma aje kurekurwa ibyateye urujijo benshi mu baturage batuye muri murenge bakavuga ko ngo uyu mwana yagakwiye guhabwa ubutabera maze akarenganurwa tukimara kubyumva urubanza rw'uriya mwana ni nk'amayobera ari mu mwanya w'uriya mwana ngo ari haramuburanira urubanza rwaburanwa adahari mu gusohoka ko umugabo ntawamenye ukuntu yasohotse ajya kuri RIB ngo aracyafunze uriya mwana we yambwiye ko ngo ajye no ku karere ngo umuyobozi asanze ngo yamubwiye nabo naramuhutaza ubwo rero kumva kandi uwo muntu ni na musaza wanjye mu muryango badata baravukana ariko kuva yafungurwa n'ubundi amakimbirane na nyuma y'ibyo twe tuba twumva ko umwana yanapfa amakimbirane yahagurutse nyuma yo gufungwa kwe kandi umwana niwe uvugira uko babikoranye n'aho bahuriye ariko gufungurwa byo ntabyo twumvisha ntawe ubizi uyu mwana avuga ko guterwa inda ngo yari ataruye idumoro maze ngo ayijyanye mu rugo rw'umugabo witwa Munyeshyaka Karisti uyu mugabo ngo yaje gusohora abana maze ngo aza kubatuma ibyatumye ngo afate uyu mwana w'umukobwa w'imyaka 15 akamujyana mu cyumba cy'abana be uyu mugabo ngo akamukuramo imyenda nyuma ngo akaza kumusambanya bikaza kurangira namuteye inda kwa Munyeshyaka Karisti isanga ni buhari noneho abwira abana be ati nimujye kwa rugatsi noneho nanjye ubwo mba ndahageze noneho ahita afata anjyana mu nzu ahita ahirikiraho urugi noneho nambwira ati ibyo igiye kunkora ni ibiki arambwira ati ngo nta kibazo kiri
yanjanye mu cyumba cy'abana yaranjanye ahita njyamika mu kuburira irangira nyina asambanyije nabye nabuze. Ababyeyi b'uyu mwana bagana na BTN TV bavuga ko ubatunguye cyane no kubona urwego rw'ubugenzacyaha RIBU barigeye rwararekuye uyu mugabo ukekwaho gusambanya umwana wabo, bakavuga ko ngo hagakwikubahirizwa ubutabera maze ngo uyu mugabo iki cyaka kiryozwe urwego rw'amategeko bitewe n'uko ngo umwana yahohotewe akamutera inda akiri muto. Kuri ubu ngo byamugizeho ingaruka nyinshi zitandukanye zo kurera umwana kandi nawe ubwo akiri muto. Asera niwe wambajije ati papa divesi yitwa nde? Yitwa Munyeshyaka Karisiti. Ati umwana yatubwiye ko ari we wamuteye inda rero. Tubanye neza no mu rugo iwacu ahagera akagenda akiha ikintu kiri mu nzu cyose. Amakimbirane yari ahari. Uyu mwana yari afite imyaka 15 bamutera inda. Ingaruka afite ni izo kurira umwana atabishoboye kandi akaba yaravuye mu ishuri none se ariga ntawe. Nyine twagiye kuri RIBU ubwo bo bari bahamagaye RIBU ikigo cyahamagaye RIBU noneho RIBU baraza baramufata umuhungu bajya kumufunga noneho byarangiye umuhungu bamufunguye ari mu rugo. Uyu mwana kimwe n'ababyeyi be bavuga ko ngo kuva mu Munyeshyaka Karisiti kuva yarekurwa ari nawe ukekwaho gutera inda uyu mwana w'umukobwa, bavuga ko ngo akomeje kugenda batoteza we n'umugore we cyane cyane ngo uyu mwana w'umukobwa ahanyuze ngo agenda amuvuma amutuka n'ibitutsi bikomeye cyane ngo amubwira ko ngo n'ubundi ngo yari yamufungishije ariko ngo ntacyo bitanze none dore ngaragarutse. Baramufashe baramufunga bigezeho none ejo bundi baramufunguye ngira ngo umufashe kubera aho duhuriye hose anoteza akancira no mu maso ngo namubeke kandi ntarigeze mubeshye. Turasaba kurenganurwa noneho jyewe ndashaka ko ntabwo amaraso bayapimye bazasubiremo bagende bapime. Turasaba ubutabera ko buturenganura. Ese ubu twavuga ngo umuntu yahohotewe angana kuriya nashinga rere bibaye ibyo ngibyo ese umwana azaba uwo kwa umuyobozi w'ishuri rya Muganza. Uyu mwana w'umunyeshuri yigagaho Seri Tirifina Umutesi avuga ko ngo nabo bababajwe cyane yo kumva ukekwaho iki cyaha yarongeye kuva mu buroko kandi uyu mwana atarahabwa ubutabera. Kuri ubu nawe yifuza ko ngo uyu mwana yahabwa ubutabera ukabona ngo byamugezeho ingaruka zikomeye cyane zirimo nko kuva mu ishuri kandi ngo akiri muto. Twega kuri icyo ngicyo nyine tuba dushaka ko umwana arenganurwa bigomba guca mu nzego z'ubutabera nk'uko n'ubundi biba bigomba kugenda kuko twebwe icyo twari iki gice twagombaga gukora twarabikurikiranye ubundi tubishyira mu nzego. Kugeza amagingo nta kibuzi bw'akarere ka Nyaruguru buradutangariza byinshi ku by'iyi nkuru. Ku murongo wa telefone munyamakuru BTN TV yagerageje kubahamagara ariko ntibatwitabye. Ubutumwa bugufi twabandikiye babusomye nabwo ntibadusubiza. Iyo bazatwitabira tuzakomeza kubakurikirana iyi nkuru. Leta y'u Rwanda yakomeje kugenda yamagana abantu nk'aba bakunze gutera inda abana b'abangavu kuko ngo bikunze kubagiraho ingaruka nyinshi zitandukanye cyane cyane izirimo guta amashuri ibituma ngo n'aba bana bakunze kugiraho ubuzima bubi ariko hagakunda kumvikana nanone abandi bantu bakunze kubyihisha inyuma bakunze gutanga za ruswa akenshi na kenshi bagakurwa muri za kasho ibituma n'uyu mwana akeka ko ngo uwamukoreye ibi bishobora kuba yaratanze ruswa kugira ngo yongere asohoke acike ubutabera. Iyi BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahanini mu murenge wa Muganza ndi mu gasantere ka Mukamira abagenzi ahanini mu karere ka Nyaruguru ndi mu ntara y'Amajyepfo. Tumushimire Mahoro Samsoni. Amakwaje takomereze mu karere ka Nyamasheke aho Nyirandagije Imana Bonifride na Niyitanga Pacifique mu karere ka Nyamasheke basezeraniye mu bitaro bya Kibogora nyuma yo kumukobwa kuzi impanuka ari kumwe n'abari bamerekeje berekeza ku rusengero igahitana abantu babiri barimo na se. Iyi mpanuka yabereye mu mudugudu wa Cyazo akagari ka Rugari umurenge wa Macuba mu karere ka Nyamasheke mu gitondo cyo ku ya 21 Nyakanga 2023. Turatahiyasi yari itwaye umugeni yagonganye n'ikamyo ya Scania Mahirwe Albert w'imyaka 38 wari utwaye Hiyasi ahita apfa. Abandi 16 barakomereka. Mu bakomeretse harimo na se w'umukobwa wapfiriye mu bitaro azize ibikomere. Abakomerekeye muri iyi mpanuka boherejwe mu kuvurirwa mu bitaro bya Kibogora naho Nyirandagije Imana na Niyitanga bahisemo ko ubukwe bwabo bukomeza. Revera Pasteur
k'umuntu Felicien umushumba wa paruwasi ya Gihinga mu itorero Methodiste Libre di Rwanda Conference ya Kinyaga afata imodoka abasanga mu bitaro aba ariho basezeranira. Uyu mugeni ntabwo ari mu bakomereza bikomeye yagize ikibazo gito kwitako ku buryo hari icyizere cy'uko uyu munsi asezererwa agasanga umugabo we bakabana. Nyagagije Imana nanitanga imihango yo gusaba no gukwa bari barayirangije, hasigaye gusezerana mu rusengero. Iyi modoka yakoze impanuka ivi iwabo w'umukobwa mu murenge wa Cyato yerekeza ahitwa Ruharambuga mu murenge wa Ntendezi, ahari urusengero bagombaga gusezeraniramo umukobwa n'uwo mu murenge wa Cyato, naho umusore akaba wo mu murenge wa Ntendezi yombi yo mu karere ka Nyamasheke. Reka rero ngushimiye Serge ku nshamake z'amakuru y'imikino tugejejeho, izi nshamake rero nizo tugejejeho n'ubundi ku musozo w'amakuru twabateguriye. Mbashimira mwese twabanye, nshimira Yves waje kubanga bw'ibyuma, nkaba rero mwari kumwe nanjye Latifa banegeye. Mugire weekend nziza.